Alice akomeje kugenda amenyerana n'uriya musore. Ngira ngo mwabyiboneye neza ubwo uriya musore yabazaga Alice izina rye. Murabyibuka neza kuva yamutabara ko atari yarigeze amubaza amazina ye, ariko ubu ngubu yayamubajije ndetse baribwirana. Umusore amubwira ko yitwa Lucky, ndetse n'uyu mukobwa nawe amubwira ko yitwa Alice. Murabona ko ari ibintu byiza rwose. Murabona ko batangiye kuba bamenyerana, ndetse Alice akomeje kugenda yisanzura hano muri uru rugo, atakigira ibyo yikanga, nubwo uriya mushiki wa Lucky ataba amwitayeho, ndetse amufata nabi, ndetse akanamubwira nabi. Ese ibi bintu muratekereza ubundi uyu mushiki wa Lucky abiterwa n'iki byo kuba yakwanga Alice kandi nta n'ikintu na kimwe aba yamukoreye? Reka nsabe weho ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe, ugakora no kunzogera, kugira ngo tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro 5 kuri 5, twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, cyangwa se mu Kinyarwanda uyite Umukobwa Utagira Haba. Ese muratekereza guys, ibi bintu biruze kuba byaherera he, ko tubona ko ibintu bikomeje kugenda bitera intera, aho mubona ko Alice akomeje kugenda amenyerana n'uyu muryango, ndetse bakomeje nabo kugenda bamufasha, aho ari kubona icyo kurya, akabona aho kurara, akabona ndetse n'imyambaro? Murabona ko ibintu bikomeje kuba byagenda neza, ndetse Alice arimo no kubafasha imirimo. Mwabyiyumviye neza ubwo yabazaga Lucky ngo mbese ubundi nta myenda iba ihari, ngo mbe ndabafurira kwicara ahangaha ko byandambiye, ndetse n'akandi kazi gasanzwe nari nakarangije. Ese nta yindi mirimo ihari ngo mbe ndabafasha? Murabona ko yatangiye kuba yakwisanzura nabo, ubu ngubu akeneye kuba yabafasha, mbese akaba umwe muri bo, dore ko uyu musore Lucky yamubwiye ko agomba kuguma hano, ndetse akamererwa neza, akaba umwana nk'abandi, aho kugira ngo yirirwe aryamye ku muhanda, ndetse anaharare nk'aho yabuze aharara. Ese guys, muratekereza ibintu bizaba byaherera he, ko tubona bakomeje kuba bakomeza kumenyerana? Lewis muratekereza azabona Alice bigenze bite, ko tubona ko akomeje kumushakisha, agenda amushakisha uko bwije n'uko bukeye? Ngira ngo ubu ngubu Alice yamaze kumwica mu mutwe. Ubu ngubu nta n'undi muntu atekereza usibye Alice gusa, bigeze n'aho umukunzi we amwirengagiza, yaba agiye kumusuhuza maze Lewis agahita abyanga. Mbese urabona ko nta n'ikintu na kimwe yitayeho. Ubu ngubu afite agahinda gakabije, arimo gutekereza gusa ukuntu ari buze kubona Alice. Murabona ko bimukomereye kuba atari yamubona, arimo arashakisha kugira ngo azaruhuke ari uko amubonye. Ese muratekereza ibi bintu bizaba byaherera he? Ese Lewis azongera kubonana na Alice bigenze bite? Ese nibabonana muratekereza bizaba atari ibintu byiza ndetse binashimishije? Ese bazabonana, cyangwa ko tubona se ko uyu mukobwa akomeje kugenda abibabariramo? Ubwo ndavuga uyu mukobwa Tricia. Murabona ko ibintu bikomeje kugenda bigorana, nubwo mama wa Lewis ari gukomeza kugenda amuhumuriza, amubwira ati: "Humura, uzaba wabana na Lewis, ndetse muzakora n'ubukwe. Weho ubindekere gusa, ntube wagira ubwoba, weho urusheho kwihangana." Ariko ngira ngo nawe yikanzemo ubwo abonye ibintu Lewis akoreye uyu mukobwa Tricia. Ahise avuga ati: "Nagiraga ngo murimo kumbeshya, none ubu ngubu maze kubibona, ndabyiboneye." Atari ko ikimenyetso nicyo nashakaga, ariko ubu ngubu maze kuba nakibona, ariko bindekere, ndibuze kuba nabikurikirana. Aravuga ko uriya mukobwa Alice ari we waroze. Uyu muhungu Lewis ngo kugira ngo abe ameze gutya, ngo niwe wamuroze, ngo ndetse ngashaka kuzamukorera ikosora ngo kugira ngo atazongera no kuba yamenyera umuryango wabo, ngazicuza kuba yarimo kubabaza uyu mukobwa, ndetse ngo akaba agiye no kuba yatandukanya imiryango, ngo ibi ngibi azaba yabyicuza ngo naramuka agize icyamukorera. Ese guys, muratekereza koko uyu mugore nyina wa Lewis azakorera iki Alice, ko tubona ko yakaniye arimo kuvuga ati ibi byose niwe, byose arimo kubimushinja, bamushinja ko yaroze Lewis, kandi turabizi neza ko arengana, nta n'ikintu na kimwe yigeze akorera Lewis usibye urukundo Lewis afite rugenda rumugira gutya, kubera ko yari yarakunze Alice? Kandi murabona ko Alice ari umukobwa mwiza ndetse ukwiye no gukundwa. Ngira ngo murabona ko rwose nubwo Lewis yaba amukunda byo gupfa, nta naho yaba amwaye. Murabona ko ari mwiza cyane. Ese guys, muratekereza bizaba byaherera he? Uyu nyina wa Lewis muratekereza ari ibiki azakorera Alice kugira ngo amuhane, dore ko arimo kuvuga ngo azatuma yicuza impamvu yababaje umuryango we? Ese muratekereza bizaba byaherera? Reka tubitege amaso, tugende tumenya ngo ibintu bizaba byagenda bite. Mbasaba gukomeza gukanda subscribe, mukore no kunzogera muyifungure, ndetse n'ibitekerezo byanyu ndabikeneye kugira ngo mutubwire uko ibintu murimo kubyumva ndetse n'uko muri kubona biri buze kuba byagenda. Ndabashimiye rero mwebwe twakomeje kubana muri iki kiganiro, nkomeza kukwibutsa gukanda subscribe wowe utari wayikanda. Ciao ciao, nawe utaha, duhurira mu kindi kiganiro.